Nongeye kubasuhuza abakunzi b'amasomo yanjye y'Igiswahili. Uyu munsi turakomeje isomo rishya. Isomo rya none tugiye kureba uburyo umuntu ashobora gukoresha ijambo rimwe atambutsa ubutumwa bwe. Iryo jambo turi bubone turabona ko ari inshinga, inshinga turakoresha mu buryo iri butambutse ubutumwa, ibwira umuntu umwe, tubwira umuntu umwe, tunabwira n'abantu benshi. Ni ukuvuga inshinga iraba iri mu bumwe, indi iri mu bwinshi, ariko icyo turaba dushaka kuvuga ni urugero, iyo inshinga iri mu bumwe iherwa na a ihinduka e, hanyuma tukongeraho ni. Urugero mvuze nti rudiya subiramo, hanyuma ubwinshi navuga ngo rudiyeni musubiremo. Ubundi nanone turi buze kubona ko nk'inshinga iyiherwa na i, sibyo? Iyiherwa na i cyangwa iherwa na e cyangwa iherwa na u, nta kindi twongeraho ni gusa. Ibyo turi bubibone nta kibazo. Nizere ko isomo ritabakomerera. Umwarimu nk'ibisanzwe ni Emmanuel Uwiringiyimana. Uyu munsi rero ntidutinda, tugiye kureba amagambo cyangwa se tugiye kureba ayo magambo yose atandukanye dukoresha dushaka gukoresha dushaka kugira ngo tudatambutse ubutumwa dukoresha amagambo menshi. Aha ushobora kubikora mu buryo bwo kuba utegeka, urugero bitewe n'imvugo uri gukoresha. Ukoresheje imvugo ikanika waba uri gutegeka, ariko ushobora no gukoresha iri jambo ukoresheje imvugo idakanika, ukaba usa nk'uri kubwira umuntu umeze nk'uri kumusaba gukora icyo kintu kubera ko ari ingenzi. Mbibutse abatarakora subscribe mugeze aha bwa mbere muyikore, hanyuma mukomeze munige amasomo yacu, kuko amasomo yacu tujya tuyashyiraho uko bwije n'uko bukeye nta kibazo. Tugiye gutangira n'ijambo rya mbere. Aha nagerageje kubategurira interuro zigera cyangwa se amagambo agera muri 72, ariko mwihangane ntaratinda kuko ndabizi biri bubaryohere. Tugiye guhera ku ijambo rya mbere, rudiya subiramo, rudiyeni musubiremo. Gatatu, caguwa hitamo, caguweni muhitemo. Gatanu, sema vuga, semeni semeni muvuge. Karindwi, fagiya kubura, fagiyeni mukubure. Ijambo rya cyenda, kimbia iruka, kimbiyeni mwiruke. Ubwo ni kimbiyeni bikaba irya 10. 11, andika andika, andikeni bikaba irya 12, mwandike. 13, nyamaza ceceka, nyamazeni muceceke. 15, fungua fungura, funguweni mufungure. Ubwo turangije irya 16. 17, cheza kina, chezeni mukine. 18 niho turangije. 19, amuka byuka, amukeni mubyuke. Turangije irya 20. Ngiye kuri 21, uliza baza, ulizeni mubaze. Tujye kuri ikurikiyeho, lima hinga, limeni muhinge. Rikurikiyeho lala ryama, laleni muryame. Tujye kuri rikurikiyeho pika teka, pikeni muteke. Subiri tegereza, subirini utegereze, subirini. Vumilia ihangane, vumiliyeni mwihangane. Omba saba, ombeni musabe. Turakomeje, sali senga, salini musenge. Jibu subiza, jibuni musubize. Eleza, Sobanura, elezeni, musobanure. Angalia, itegereze. Angalieni, mwitegereze. Fanya, kora. Fanyeni, mukore. Amini, izere. Aminini, mwizere. Acha, reka. Acheni, mureke. Sikia, umva. Sikieni, mwumve. Sikieni. Kaa, kaa, icara. Kaeni, mwicare. Zungumuza, ganira. Zungumuzeni, muganire. Badirisha, hindura. Badirisheni, muhindure. Badirika, hinduka. Badirikeni, muhinduke. Tazama, itegereze. Tazameni, mwitegereze. Tazameni. Ficha, ficha, hisha. Ficheni, muhishe. Endelea, komeza. Endeleeni, mukomeze. Teremuka, manuka. Teremukeni, mumanuke. Aha teremuka dushobora kuyikoresha tuvuga ngo ururuka, kuteremuka muti, hanyuma tugashobora twanayikoresha nanone turi kuvuga kuteremuka murima, kumanuka umusozi. Aha yakora mu buryo bubiri. Tugakomeza. Meza, meza, mira, mezeni, mumire. Jaribu, gerageza. Jaribuni, mugerageze. Pokea, akira. Pokeyeni, mwakire. Bakunzi b'amasomo yanjye, aha niho dusoreje isomo ryacu. Isomo ryari rigufi, ni isomo ryiza. Ahantu iyo turi gushaka kuvuga ubwinshi cyangwa se turi gushyira mu bwinshi inshinga yacu, twabonye ko iyo iri guherwa na a, ya a ihinduka e, tugahita twongeraho ni. Nkaho twagiye tubona fica, ficeni, sibyo? Hanyuma ahaherwa na i, niba ari nka sali, tuzongeraho ni gusa kugira bijye mu bwinshi. Sali, salini. Senga, musenge. Niba ari jaribu iherwa na u, u na i na e, icyo gihe tuzongeraho ni gusa. A niyo yonyine tuzahindura tuyigire e, tubone gushyiraho ni. Niba ari jaribu tuzavuga gerageza, jaribu, jaribuni, bibe mugerageze. Ubwo isomo rya none ntiryumvikanye, ndamye rero ko mwabyumvise. Reka amasezere, tuzakomeza ubutaha. Ndabakunda cyane, mukomeze gukurikira amasomo yacu munayasangiza bagenzi banyu. Imana ijye ikomeza kubaha umugisha, nta kumama mutagize ngo mutwereke ko turi kumwe. Ndabakunda. Mwari kumwe na Emmanuel Uwiringiyimana. Imana ibarinde. Kwaherini, tutaendelea. Bye.